Ndabaramutsa bene data, ndabaramutsa muri gitondo kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi Imana yakize ngo twishime, tunezererwe kandi tunezererwe muri yo. Ndashima Imana rero ku buzima bwanyu, ndashima Imana ku buzima bwa buri muntu wese, ndashima Imana ko turinze, idufiteho ukuboko kwayo kuturiho kandi dufite imigambi myiza. Ndashima Imana ko idukunda, imbabazi zayo, hari ubuntu bwayo. Ndashima Imana ko n'ukuri n'umwuka duhumeka ni ikintu gikomeye cyane. Haleluya, ni ikintu gikomeye cyane. Niyo mpamvu tugomba gushima Imana, ugashima Imana kandi muri byose, ugashima Imana kandi muri byose. Haleluya. Hari igihe wenda biba bitoroshye, ariko amashimwe ntakabure mu mitima yacu, kuko iyi Imana dusenga, bene data, ni Imana itabeshya, ni Imana yo kwizerwa, ni Imana imwe rukumbi. Haleluya. Kandi icyiza cy'Imana ntabwo ishobora kudutererana. Ntabwo ariko tuzaca mu bibazo, ariko ntabwo yadutererana. Haleluya. Hari ijambo ko dushaka ko tuganiraho, ijambo ryo gusenga. Ni ukuri turasenga, abantu barasenga, ariko hari urundi rwego umuntu agomba kugeraho, nanjye urwo agomba kugeraho, sibyo? Kuko turaterwa amanywa nijoro, ibitero biba bihari mu buzima bw'abantu, mu miryango, mu bana, hirya no hino ye. Haleluya. Ariko numva umuntu yahagarara, ndi kwivuga cyangwa se nawe n'undi wumva undi wumva rino jambo akumva ko ari we wa muntu ufite inyota yo kugera ku yindi level, ku rundi rwego, ukavuge gutyo. Urambiwe urwego uriho, rwaba rwo gusenga, urambiwe urwego uriho muri finance zawe, urambiwe urwego uriho muri minisiteri, mu buzima bwawe bwo mu mwuka, mu buzima bwawe bwo gusenga, urambiwe urwego ruriho. Wowe wundi ufite inyota, ufite Imana, ndashaka ko unzamura ku rundi rwego. Haleluya. Nkamenya gusenga, nkamenya n'ukuntu nava muri uru rwego nkagera mu rundi. Haleluya. Ni ukuri buri mukristo wese afite responsabilité, inshingano yo gusenga. Ntabwo ari ugusenga kwa kundi uba uti: "Ah, nasenze, nasenze." Oya, hari igihe hari ugusenga, ugasenga, ugasenga paka ikintu gikoretse, ku buryo ubona impinduka. Atari ukundi usenga, ugasenga, ugasenga, ibintu bitagira icyo bimara, utabona impinduka, ukavuga ati: "Ah, narasenze bihagije, kandi mbivemo." Kwa kundi usenga, nubwo waba ufite ububabare, uko ugenda usenga ububabare bwiyongera, uko ugenda usenga ububabare bukiyongera, ariko ntureke gusenga. Ukavuga uti: "Nzi neza ko iyi Imana nsenga ni Imana yumva kandi igororera abayisenga." Haleluya. Ufite ya mitekerereze, uvuga uti: "Imana, ntago nzareka gusenga, ntago nzareka gusenga," kuko ntago wigeze ureka kumva, ntago wigeze ureka gusubiza. Haleluya. Imana ihagarara ku ijambo ryayo, bati: "Umva, nidusenga." Iyo yo confidence urayifite.